Wajya kubyara, hamagara ababyeyi bawe, ukaza ukabyara nyine. Nabo babagamo abaganga babyaza nyine, bakakubyaza, ukabyara. Wamara kubyara, bakakwarika aho mu nzu nyine, ukaza ku kiriri, ukava ku kiriri. Umunsi wo gusohoka, ababyeyi bakaza bakagutegesha urugore. Barakugutegesha urugore, ugasohoka n'umwana. Baragusohoka n'umwana, bakagira ibyabwerera, bagateka bwerera. Urayizi? Nyine nibyo nshaka gusobanura, bwerere. Yagoma. Wayingira ngo ni inkuru. Iyi ngoma yanise bizira ubwoba, umugabo utagira iryoya ku mubiri. Nkuye mu Gisaka, bakanshyira mu Gisagara imbere. Iyo yabaye inzira yo kwikura mu nzitane. Yari Ruganza Cugura rwabonekeje icimo muri bureau d'enseignement protestant. Imvumba yaje ivuka kwa Ruteye ngo avumbuke aravumera, kugeza tubonye ubwenegihugu. Ineza ya Gisaro twese turayivuruganya. Hari ibindi rero biza bidutera amatsiko. Tuba tubona abakecuru nkamwe bakuze n'abandi bari munsi yanyu, wenda mu kigero kindi cya ba mama n'abandi, cyo gutsinda. Ese gutsinda bo ni umuco gusa uteye, umeze ute, bigenda gute? Gutsinda ni cyari ikintu cyo kubahiriza ababyeyi. Cyo kubaha. Cyo kubaha ababyeyi bawe, kandi ukubaha ababyeyi bagukuriye, kubaha ab'iwawe, kubaha abo kandi korome umugabo wawe. Ni ukuvuga ngo na so na nyoko nabo warabatsindaga? Watsi wowe arabo ushatswe kwa banyokorome, ushatswe noneho ugadoroga, benshi bashakwaga n'ababyara bawe. Uwaza gutsinda so, ugatsinda nyoko. Abo tuba bavuga bagatsinda so wanjye n'umugore wiwe, abo bari ababyeyi bawe. Ugatsinda so bukwe, ugatsinda nyoko bukwe, ugatsinda nyogosenge, ugatsinda so bukwe ukurikira so bukwe cyangwa uri imbere yiwe. None ukabatsinda kwa kuvuga ngo ubahe icyubahiro. Mwageza muzigishwa nande? Byageza biza gutya ukamenya ngo uratsinda nde nande, ndeke nde? Byageza biza gutya? Wowe wazigishwaga n'abandi. Noneho waza kugenda, waba ari wowe ubanje muri urwo rugo, ugasanga uwundi nawe uri aho nyine, waho nyine wabo ubatsinda, ukaba ari kukubwira ati: "Noneho turadutsinda gutya." Noneho wowe nyoko bukwe yaba yitwa nyine uko twavuze ngo yaba yitwa Senkoko, noneho ukaza avuga ngo nintoraguze. Yaba yitwa Nyankoko, nawe ukitwa ukavuga ngo nintoraguze. Yaba uko yitwa kose, noneho ntukuvuge, ukaza uhengeka, ukaza ugenekereza, ugahengeka, tuvuge sobukwe kandi tuvuge nyoko bukwe. Yaba ari kagora, akaba igisako, kikaba N'ubu igisako. N'ubu uracyatsinda? Yewe. Gutsinda. Bimwe binguye mu kanwa. Ndatsinda kurya azavuga. Ese biza biba bimwe mwese gutsinda muza mwamuhuriza ahantu hose? Umugore w'umunyamurengekazi, nimba ari ikigori, mwese muza muvuga ngo gisakwamba, cyangwa Oya. abandi bazavuga ukundi? Noneho uwo utsindaga Uko iwanyu hitwa. Uko iwanyu. Amazina y'ab'iwanyu. Noneho n'ab'iwanyu bagira umwe batsinda, atsinda nyirabukwe, agatsinda sebukwe. Ba sebukwe na nyirabukwe nibatsinda, tatsinda ba sekuru, tatsinda baramube, atsinda ba sebukwe na ba nyirabukwe. Icyo nari mbajije, nimba yenda kwitwa kigori, abantu bose baza bahuriza ku gisakwamba, cyangwa hari abandi bahandi? Noneho abitwaga gutyo bose naho bahurizaho nyine, bavuga ngo Kuri gisakwamba. Icyo gisakwamba, abatsinda nyine uwo nguwo bahurizaho nyine kuri icyo gisakwamba. Ese ka tutaragira aho ngaho mu gutsinda, ni gute ubukwe bwagendaga kera? Kugira ngo mbere y'uko ugera aho ngaho uja gutsinda, ni gute wahageraga? Kuko watsindaga umaze kuba umugore, abatsindaga ari umukobwa. Noneho watsindaga nyine umukobwa, kandi umukobwa watsindaga utazi yuzuza. Nyine ndavuga Oya, noneho yabaje ubukwe, gutaha, uja uburyo gutaha. mwakundanaga n'umugabo mukagera igihe usha Ubukwe utaha. bwa kera, kuvuga ngo ubukwe bwa kera, wowe wazaga gushaka umukobwa uri iwanyu, ubatura uraha iwanyu, ntawuzi kandi nawe ntakuzi, ugaca ukigendera. Wamara gushyira hirya, bakaguterura. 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 Ni uguterura gusa byabagaho? Bakaguterura. Wagerayo ugashinga. Bakaguterura, bakakujyana. Tugaruka. Ugashikayo, wamara gushika, ubukwe bukaba. Ugahita ushikira ku mugabo cyangwa Bakagira ubukwe. Ugasha. Barashikaga bakagushira mu nzu, bagasengerera amayoga, bakagitumira abantu, bakagira ubukwe. Bamara kugira ubukwe, ukabubarirwa uwo muri urwo rugo. Ntawugaye ngo asubireyo ka. Wasubira wo kugaya ngo asubireyo. Ushaje nk'umugabo niyenda ari gito. Wararinda ugatinya, ugatinya usanga gutinya, agatinya umwaka, ugatinya, ugatinyaga. Gutinya ni uku- Watinya ukaba mu nzu nziza ujya hanze. Ukaja mu Waturangiza abantu ugahunga. Nzeri. Ukabera mu mbere utinya, ukajya utinya wajya hanze ugahuma, ugahora mu nzu. Watinyuka wavugaye umugabo, waragaye umugabo, watinyuka ukigendera iwanyu. Gutinyuka se ninde wakuze ugutinyura kugira ngo? Uza gutinyuka n'umubyeyi wawe. Gasohoka. So ubukwe noneho akagenda akakugurira impuzu ukambara, wamara kwambara baca mu gitondo bakaguha ikongoro ukajya kwamisha. Utaraja kumuramutsa. Oya, ukicara ku ntebe, akicara ku hariya sohoka. Akagenda, ukagenda ukaja kumuramutsa, hakaba nazuka akajya kwamisha, yavayo akaza agasanga sebukwe yicaye ku ntebe, agatambukana amata akayatereka, akagaruka akaza kuramutsa sebukwe, akaza akaguhobera, amara kuguhobera akaguha inka, amara kuguha inka akakubwira ngo nuko uratinyutse, ntugasubire gutinya, uratinyutse kandi utinyutse n'abandi, ntugasubire gutinya. Utarateruwe we. Utarateruwe. Ukowe. Akagenda bakamukwa, agakobwa bagakwa, bagakwera mu kibira, nawe uyimuhira bagakwa, bamara gukwa igihe cyashika bakaza kwaka umugeni. Hano abageni ba kera bagenda batarakoshanya, bazaga bakoshanya umukobwa arashyitse, bakagenda ugataha, bamara gutaha ndetse bakaza iwanyu bagakoshanya, bakaza kugukoza mu ziko, utura ugatinyuka, ukazabana kugenda ukaza iwanyu. Niko amako ya kera yazaga bane. Uvuze ibyo ukiri Bamwe bazaga batahirwa kera, bazaga ngo Bamwe bakera, abakera bo Abakera natwe zo gutahira twababonye. Ariko ibyo babivuga gute? Ibyo byagendaga gute? Abo bo gutahira ba kera bazaga bagenda nyine umukwe agakwa, yamara gukwa bwaca nyine bagateguza akaja akagenda kwa sebukwe kaho buciye umukobwa, umukwe akaba ari we ugenda, akagenda akaja iwabo, akaja kugira ubukwe kwa sebukwe, akagira ubukwe, yamara kugira ubukwe bwacaga noneho abandi bagataha, nawe agasigarayo, agasigarayo agatahira, yabagira yigenga cyangwa uriya amahinga abiri basa agasubira iwabo. Akajana umugore. Akamusiga akagenda agashyika iwabo, akamara iyindi minsi, ari amezi 2, ari ukwezi, agasa akagaruka akaza gutahira, noneho akaba aribwo ajyanaga umugore, akaba aribwo ajyanaga umugore wiwe bakamucurira, basaga akagenda agashyika iwabo, basaga bakagira ubukwe nka bwa bundi bagize kwa se. Nabazaga imirimo ya buri munsi y'umugore w'umunyamurenge. Imirimo ya buri munsi y'umugore w'umunyamurenge ni ukuzuka ugakingurira inka, wamara gukingura inka ukareza amaganga, wamara kureza amaganga ukaza ugakuka mu iruri, wamara gukuka mu iruri ukazana ya maganga ugakomora inkongoro ukoza, wamara koza inka zikaba zirimikiye, ukagenda ugakamisha, wamara gukamisha ukaza ukungama mu nzu yawe ugakubura, wamara gukubura ugakora ibyo mufungura, wamara gukora isuka yawe ukaza guhinga. Niyo mirimo y'abagore b'abanyamurenge. Mu gutaha nimugoroba utataha n'inkwi, ugatahana icyari. Seka ko kera niyenda nta bitaro byabagaho, ni gute mwivuzaga, ni gute mwabyariraga hehe, ni gute mwagenzerezaga umwana ukivuka? Twebwe twabyariraga imuhira iwacu mu nzu, mu nzu iwawe. Akaba ari bande bari aho? Noneho wajya kubyara hamagara ababyeyi bawe, ukaza ukabyara nyine, nabo babagamo abaganga babyaza nyine bakakubyaza, ukabyara, wamara kubyara bakakwarika mu nzu nyine, ukaza ku kiriri, ukava ku kiriri umunsi wo gusohoka ababyeyi bakaza bakagutegesha urugore, bakagutegesha urugore ugasohoka n'umwana, bari gusohoka n'umwana ukagira ibyabwerera, bwerera urayizi. Nyine nibyo nshaka gusobanura bwerere. Bakagenda bagateka, bagateka kera abegereye abafurere nazaga nkunda kureba, bakazana ukajya kuzana ibitoki bagateka, bamara guteka bagahamagara abana. Abana bakaza, bamara gushika bakarura bya bitoki bagasisa ku ntaro, bamara bakazana n'amata bagaheza babana bakanywa, bamara kunywa bagahaguruka Abana batoya. Abana batoya bagahaguruka bakaririmbira umwana. Umwana nuko bagahaguruka, iyo niyo bwerera bazaga bagira ngo y'abana. Nuko nibwo twabaga tugira, nawe twabaga tubyarira iwacu, twabaga tuza kubyarira mu bitaro twabibonye ejo. Nta yindi mihango yindi mwakoreraga uwo mwana uvutse? Imihango niyo nyine, nta yindi zakorwa. Yaba ari umwana Wamara w'umuhungu, kubyara nyine. yaba ari umwana w'umuhungu akagabirwa inka. Wamara umwana w'umuhungu, ari umwana w'umuhungu wa mbere. Umukobwa se kuki we batamugabiraga inka? Akagabirwaga Umukobwa yazaga ajya kumwereka ibyo agiye kumusozi. Z'abandi. Z'abandi. Imisozi bakamwereka ku misozi. Izo zazaga. Ahubwo niyo ndumva rero Kuki bahagaritse. mwakundaga kwiga? Nta cumu bazaga bamuha umwana w'umuhungu, bazaga bazana icumu. Ntabwo cyane uragize ikibazo. Ese ka kuki mwakundaga kwitaba abana amazina y'inka ajyanye n'inka? Nyagaju, Nyanzaninka, Nyamajana, usanga Nyakirayi. Nuko ari inka bazo. Kandi abashi bazavyibaza ibyo. Noneho umukobwa yabaga nyirakirayi nyine, yazaga koga ibirayi, umuhungu bakaba kirayi. Azabikogera. Umuhungu akaba kirayi, nawe nibyo azatunga bya birayi. Cyo kitwaga tubita amazina y'inka gukora akazi. Nta mukobwa jana. Niwo wari Harimo no umuco kuzikunda w'iwacu. cyane. Kandi no Cyane niwo kuzikunda. wari umuco w'iwacu, ni ba nyirakirayi, ni ba kirayi. Kirayi azazana ibirayi, nyirakirayi nawe azokoga ibirayi. Bakinyana. Niwo wari umuco wabo. Niwe wari umuco wabo. Ese ka Kumwitirira inka ngo azazikogera.